Richard agiye gushyira ku isoko imyenda ya Kinyatrap. Uyu muhanzi ni umuhanzi wagaragaye cyane mu njyana ya Kinyatrap, mu izina yitiriye injyana yiwe mu muziki wiwe. Iyi myenda rero ni imyenda uyu muhanzi ahamya ko izajya hanze mu minsi ya vuba cyane, akaba ari guteganya gufungura iduka rya Kinyatrap, abashaka kuguramo iyi myenda bazajya bayisangamo. Ni umushinga rero Bushali ahamya ko ugeze kure, kuko icyiciro cya mbere cy'iyi myenda byitezwe ko kizagera i Kigali mu minsi ya vuba cyane. Mu kiganiro yagiranye n'igihe.com, Bushali yaragize ati: "Nk'umuhanzi wifuza gutera imbere vuba cyane, mba ngomba gutekereza nuko nakwiteza imbere. Ni naho rero haturutse igitekerezo cyo kwinjira mu ishoramari ry'imyenda ya Kinyatrap." Bushali ahamya ko iyi myenda akoresha muri Vietnam izaba yageze i Kigali mu minsi ya vuba, ku buryo abayishaka bazatangira kuyibona ku isoko. Iyi myenda rero irimo imipira yo kwambara, iy'imbeho n'amakote yo kwifubika, ingofero n'ibindi byinshi ahamya ko bizaba bikoze ku buryo bugezweho. Ikindi rero Bushali yongeyeho ni uko iyo myenda agiye kwishyira ku isoko ari imwe mu bikorwa biri kugendana na alubumu ye nshya yise Full Moon. Yatangiye gusohora indirimbo imwe ku yindi. Ku ikubitiro rero Bushali yasohoye indirimbo yise Igeno, yabimburiye izindi ziri kuri alubumu y'uyu muhanzi cyangwa se uyu muraperi uri mu bagezweho mu muziki w'u Rwanda. Bushali yiyongereye kuri Riderman kugeza uyu munsi ufite imyambaro ku isoko. Bushali rero nk'uko twari tubivuze amaze kwiyongera kuri Riderman kugeza uyu munsi ufite imyambaro ku isoko, kuko iye y'ibisumizi imaze igihe igurishwa ku isoko. Bushali agiye kwinjira mu bucuruzi bw'imyenda ya Kinyatrap. Iyo myenda ya Kinyatrap rero nk'uko twabivuze ni imyenda wenda muri kujya mubona ku mafoto, harimo imyenda yo kwifubika, amakote y'imbeho, hakazamo imyenda y'amatisheti igiye igezweho, akagiramo ingofero z'ubwoko bwose zishimishije, ku buryo ugura ingofero yanditseho Kinyatrap. Ingofero rero za mbere zamaze kurangira gukorwa, igisigaye ni ukuzigeza ku isoko abantu bagatangira kuzigura. Ikindi kandi rero izi ni ingofero zamaze gupakirwa zitegerejwe kugera i Kigali. Ni aya makuru rero twari tubafitiye ku bigendanye n'uyu muhanzi Bushali mwamenye mu njyana ya Kinyatrap. Mureke rero tuzahore mu makuru yacu y'ubutaha y'imyidagaduro, kugira ngo tujye tumenya ibigenda bivugwa ku bahanzi nyarwanda ndetse n'abandi bo mu karere dutuyemo. Reka rero tubashimire, mwakoze cyane kudutega amatwi muri benshi. Duhere mu biganiro byacu by'ubutaha. Njye mwumvaga ni Gift Imura, amakuru yacu nakagaruka. Ciao ciao.